None se Beni, ubu kuko Ngaho ihangane basi. Nta nubwo ubu nakora ikiganiro rwose, reka nitahire. Nyine pole, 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 pole. Beni, sinzongera gukunda mu buzima bwanjye. Pole chérie, pole, pole. Oya pe. Ihangane. Buri munsi ababwira ngo ari mu kazi, kumbe ni ibyo ngibyo Nyine koko. Ihangane, ihangane. Ese kuki baba bambeshya? Basi yaza kumbwira ko mfite undi. Ihangane chérie. Abantu bo kuri Miss Tessy ndabasuhuje. Reka rero mbabwire, mbahaye ikaze aho muherereye. Channel y'abandi ndayishimuse. So ndi kumwe na Tessy, ariko ntabwo ari hano. Tessy tugiye gukorana ikiganiro kizanyura kuri Top TV Show. Ni channel nkoreraho ibiganiro bitandukanye. Abantu muri bubone akantu ngiye gukorera Tessy mukaza kunkunda. Tessy azapininga link muri comment, mugende munkurikirane, munsupportinge, munshyigikire. Tessy ni inshuti yanjye, ni my best. Munshyigikire nanjye mbone support yanyu. So ngiye kumukorera prank, prank, uvuge ngo prank. Tugiye mu kiganiro rero kizanyura kuri Top TV Show. Rero Tessy ari hanze, ari kwitaba telefone. Muzi ikintu ngiye kumukorera? Ngiye kumuprankinga. Kanze muhamagare. Cameraman namubwiye ngo asettinge kamera, ariko ahita agenda kugira ngo Tessy naza agire ngo ntabwo turatangira ikiganiro, kugira mbone uko mukorera prank neza. Ubu cameraman yagiye. Kanze mpamagare Tessy hano, mwirebere ibintu bigiye kubera hano. Ready? Katubikore. Tessy, Tessy! Oui. Ngwino nkubwire. Ndaje chérie, ndacyari kuri telefone. Ndaje aho gato, iminota basi 2 yonyine. Ngwino ariko nkubwire, ngwino nkubwire ibintu tugiye kuganira. Hari ibintu nungutsemo. Va kuri telefone, ntabwo ubona ko akazi kagiye gutangira? Ndaje, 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 ndaje. Oya, mbaze. Umva, twari tugiye gukora ikiganiro sha, niyo mpamvu ndi kukubwira ngo buretse. Nizere ko kamera itariho. Wapi, ntabwo iriho. Bakereka ntangire. Musezere. Ndakuvugisha nsoje, sibyo? Sawa. Oya, mbabarira utaza kwanga kufata. Uri kuvuga ibintu bizima. Reka ni umutumirwa nari mfite, reka nze tuvugane nyine ibyo tugiye kuvugaho, ubundi niturangiza ikiganiro, ntabwo urabizi ko najya nkora iminota myinshi, ndahita nguhamagara. Sawa, fata utangire. Meze bite se? Zana kamera tutagera, noneho urangije dore ko uba wabaye Nzane sérieux. Kamera se? Urabona cameraman sinzi ibyo arimo hanze. Akira mbasi, araje. Uba wambaye ntuza. Kandi twavuze Tube yuko tugiye twiteguye. gukora iminota ingahe yonyine? Cyangwa yarakaye kubera nari ndi kuri telefone? Oya, ntabwo ajya arakara. Mbese tugiye kuvuga iki harya? Kuri Saint Valentin. Sebanza buryoshye. Yewe, ndaho ngaho, umukunzi wanjye aba ari iyo ngiyo. Se noneho ndakambara, aba ari iyo ngiyo shaho, muba muryoshye, aba ari mu kazi keza. Ariko nzabigire nte? Igihe cyose, igihe umugome. cyose ari mu kazi, ari mu kazi, ari mu kazi. Neze njye chéri wanjye yobewe yuko aba hanze. Naba nawe aba ari hanze, ariko ngewe akora inaha ngo ni ukora akazi kenshi, ngo iki byemewe ntibyemewe, bamwohereje aha, bamwohereje aha, buri gihe. Ah, ibyo biveho. Kankubwire Mvemo ibyo ibiki? Buretse Mbe. mbanze nkubwire ibintu nshaka kukubwira mbere yuko dutangira ikiganiro, cameraman ataraza. Ibiki se? Kanyine mbikubwire, ariko nturakare. Noneho wigize sérieux. Mind sérieux. Se kubaye sérieux bite? C'est vrai, ndi sérieux. Ufite ikihe kibazo se be? Ese ko mbona uri sérieux koko? Man, nta kibazo mfite, ahubwo ndashaka kukubwira ibintu. Urabizi ko uri inshuti yanjye kandi nta kintu naguhisha, ikindi sinakugambanira. Eze kuri guseka? Ndi kubona usekeje ga. Twaje mu biganiro, ndi kubona ngo umbwire, umbwire. Sawa, ibyo wisekesha mu kanya uraje ubiririshe. Habaye Nkureke. Sérieux da, noneho singukira, ndakuzi. Reka nkubwire, uriya muhungu ataraza nari naranze kubikubwira, ariko kuri iyi nshuro reka mbikubwire. Chéri wawe si yarakubwiye ngo ntabwo muzabonana kuri Saint Valentin? Aba ari biza, ariko nawe arabizi akazi akora ko batapfa kubarekura. Nyine nyuma ya cya gihe turi kumwe. Igihe twahuraga akakubwira ngo nyine, tukamubwira ngo kuri Saint Valentin nyine ngo aza, nkamubaza ngo azaguha iki, agahita avuga ngo ningira Imana nkaba nanabonetse. Nyuma ukambwira nyine ngo yarakubwiye ngo ntabwo azaba ahari. Urumva? Yambwiye ko azaba bamwohereje mu ntara. Rero nyuma yaranyandikiye kuri WhatsApp, bitangira nyine asuhuza Nizeye ko bisanzwe. yakwandikira ishaka ukuntumaho gift. Zana final abaye romantic ego. Ushyushye Ntumbwire se. Ntashyuha, yarakwandikiye aguha gift yanjye ngo unzanire ko yatazaba Shati ahari. Si va mu mikino yawe, dore Urabizi kugira neza ko imikino. Saint Valentin ari ejo. Nyine va mu mikino, n'ejo se? Uyu munsi turi itariki Harya zingahe? Ni ryari? Harabura umunsi umwe. Arakubwira ngo Umva. nkunda iki? Yaranyandikiye nyine, atangira ansubiza zahaye, umeze gute, uri umwana mwiza, nabonye uri nyine uri umukobwa mwiza, iki, ufite ubwenge, bla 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 bla. Ndamubwira ni byiza. Arangije kajya ambaza ngo ese ngo ufite boyfriend koko bya nyabyo? Ndamubwira ndamufite nyine. Noneho akambaza ngo ndetse boyfriend aba he? Ndamubwira nyine aba hanze. Arakomeza ambwira nyine ngo abahungu baba hanze ngo sinkabizere n'iki, ngira ngo ni inama ari kungira. Hanyuma se umva nyine atari Buretse inama se, be va Beni, ku reka nama. mbwire. Ibintu nakubwiraga nibyo. Buretse Njye ariko mbikubwira. mubwire wishyuha amazi ndangiye. Ndetse ndumva ushaka kumunyumvisha yuko asa nkaho yakoze ikosa. Hoya. Kandi Beni, Sindarangiza buri gihe mba ndi kukubwira. kubikubwira, abantu bari Ikibazo hanze cyawe rero kubizera. uraruhanya. Buretse Ndaruhanya mbanze gute, be? nkubwire. Ni njya mbere bikubwiye ko gukundana n'abantu bo hanze biba biruhije. Ntubuzi ngo Njye Beni ntibindushye. bareba. Ntabwo bindushye. Nta kintu, sawa. Ubu abari inaha nibo Ubwo wanze bitarushya. kumva inama ze. Okay, Reka fine. nkubwire iby'abatarushya rero binaha uko biba bimeze. Bimeze bite rero? Arangije nyine akomeza anyandikira nyine utwo tuntu, akajya ansaba amafoto. Noneho Yawe se? ndamubwira nti bwira Tesi ayaguhe, hari amafoto Amafoto dufite yawe se? turi kumwe, iyi yanjye ndayamwima. Arangije ahita ambwira ngo ese koko ngiyo urebye ngo ubona koko ngo ngiye na Tesi byavamo? Ndamubwira se kubera iki? Tesi nyine si chéri wawe? Ntabwo uri ntabwo nyine yakumperezanse, simbizi. Ngo nyine ngo kariya kana ngo karankunda, ariko ngo mba nanze kugaca intege. Beni, rekera. Nkwereke chat noneho Beni, yari na chat. Rekera Beni, ndabimenyereye ibyo. Abakobwa buri munsi baza Sindarangiza bambwira. kukubwira ikintu. Ibyo ngibyo narabyirengagije. Reka ndeke no kubivugamo menshi. Ikintu cyambabaje kikanira n'umujinya, uzi ko yitonze akambwira ngo ese ngo ko chéri wawe ngo kuri Saint Valentin n'ubundi atazaba ahari, ko yibera hanze, ngo ngusohokanye yabimenya? Ndamubwira se kubera icyo ushaka kunsohokana kandi Tesi yarambwiye yuko uzaba uri mu kazi? Ngo hoya, ngo nyine ngo urabona ngo kariya kana ngo nakubwiye ko kankunda, ngo ariko ngo jyewe ngo nyine ngo ni ukwanga kukababaza, ngo ariko si ibya nyabyo. Umva man, buretse kurira mbanze mbikubwira umenye ibyo uri kurwana nabyo kugira ngo umenye uko witwara. Umva, yarambwiye ngo azi nyine ngo dusohokane ngo Beni, utabimenye. rekera basi, ibyo birahagije pe. Umva nyine Tesi. Nese yakubwiye ko kuri Saint Valentin yaba agifite umwanya, kandi njye yarambwiye ko aba ari mu kazi, Beni? Mwereke chat. Reka Nawe ngewe ndizera uri nkwiyerekere kumubeshya. chat. Ndizera uri Mfite kumubeshyera, n'ama Beni. voice note. Si ijwi rye se surizi? Si chéri wawe? Ngewe mbwira nkwereke chat. Uko ubizi, igihe iminsi tumaranye, ubona ndi umuntu ubeshya? Man, byarambabaje. Cyakoze icyo nakoze ni kimwe, naramubwiye ntabwo byakunda, ngewe chéri wanjye ndamukunda, sinshobora gusohokana nawe, urumva? Ahita Beni, ansaba ntabwo nshaka kutazabikubwira. ibintu byinshi. Yakubwiye ko ashaka ko musohokana kuri Saint Valentin? Ni ukuri afite Njyewe ubwe umwanya. yaranyibwire ko baza muri iyi minsi agiye kumara icyumweru mu ntara. Man, afite umwanya, nta hantu azajya, ni ukwanga gusohokana nawe. Tesi, warekeye ko abantu baba bakubabaza, wajya ubanza ugacunga neza. Beni, si ubu nzababazwa kugeza ryari koko? Sha Tesi, Ese ubona mwihangane. basi ntepfumwe ku buryo buri gihe nyine abakunzi banjye bajya bambabaza aka kageni? Oya, ntabwo uteye ipfunwe. Uyu nguyu numvaga niwe muntu nari nsigaye mbona ko byarangiye kubabazwa pe, kuko yanyerekaga urukundo rudakwiye, rukwiriye, rwiza, anyitaho. Oya Beni, ndizere uri kumbeshya nawe. Tesi, Oya, nanone abahungu nanjye ko b'iki nanjye gihe. ndi umusazi we. Kandi mfite ibimenyetso. Tesi, ndagira ngo manze nkumvishe ibi bintu bijye mu mutwe wawe ubyumve neza. Abasore araza akakwereka ko agukunze, akwitayeho, sibyo? Beni. Kugira ngo akotesi. Waba waramukunze ukaba uri kuza umbeshya. Tesi, utabeshye, ntabwo uzi ko ngira chéri. Mbese urabiwe ko nkundana Ndabizi. nawe? Ariko ntabwo ibyo bintu, reka mpamagare numve. Ubu ngubu noneho hari n'igihe akunda gukuraho telefoni ye, akambwira ngo mu kazi kabo ngo wabayemo ubujije, ngo ibiki. Nyuma nkumva ntakoresha izindi telefone, nkumva irimo. N'est pas accessible en ce moment. Veuillez rappeler ultérieurement. Le téléphone Ngende sérieux, mama. Nese kuri kurira? None se Beni, ubu kuko Ndabihangana basi. Nta nubwo ubu nakora ikiganiro rwose, reka nitahire. Nyine pole, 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 pole. Beni, sinzongera gukunda mu buzima bwanjye. Pole chérie, pole, pole. Oya pe. Ihangane. Buri munsi abambwira ngo ari mu kazi, kumbe ni ibyo ngibyo Nyine. Koko. Ihangane, ihangane. Ese kuki baba bambeshya? Basi yaza kumbwira ko afite undi. Ihangane chérie, ihangane. Nkayoberwa impamvu buri munsi ambwira ngo iyo tugiye gusohokana ngo uzane na Benita, ngo uzane na Benita, kumbe ni ibyo byose. Beni, itahire basi, tuzakora ikiganiro ubutaha. Naho. Oya, genda pe. Ese wahise wishyiriye, ma? Warize se yiseriye? Dore wari maze kamera iriho. Oya. Ni prank. Beni mu buzima bwanjye bwose. Nyenyenyeshe chérie, burabura kuki abantu Oya, ni Beni, prank. ah, Serious, ni byashaka. prank, man. Kameramani noneho namwe. Kameramani twabipanze, yashyizeho kamera nagize. Asedi, oya. Ni prank. Mbese ntabwo natuza naramuhamagara. Ni prank wamurezi we. Kameramani araje dukore ikiganiro. Umva, kamanze nisezerera abantu bo kuri roza ya. Guys, Tesi muzikarize se biri serious? Urukundo ruraha hano nanone n'umuntu uri kumamagara byahataye. Umva, reka mbabwire. Se Beni, urumva nta soni ufite? Usuhuza abatesi. Nta kintu mbabwira, mumbabarire. Murabimenyeye ko Tesi afite chéri. Eh? Bla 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 bla. Beni, si ibyo bintu nkoze. Beni, reka mbwire. Beni, nanjye gucira umugani wo mu Kinyarwanda. Nta mugani ucira. Suhuza abatesi, basuhuze, basuhuze. Ndakwemeje, kandi iyi prank igomba kujyaho. Ntabwo Basuhuze. nshaka kuyaupload. Igomba Kamerama kujyaho. Ura uforomate, ndakwinginze, usibe nimunezi. Data shu, wakoze kugenda. Umva abatesi, ndabona Tesi yigize nk'ivubi rero. Ndikwifanira. Reka Nyihamagazwe. mbabwire ngo kambagusezerere. Usezerera ibiki? Ndabasuhuje mu izina rya Tesi kandi bye, tugiye mu kiganiro. Dance, dance. Tugiye mu Ntabyo kiganiro dukora. kuri Top TV Show. So guys, abantu mwakunze iyi Be prank, ntabwo nshobora gukina. Muze kuri Top TV Show mushyigikire Tesi, mwamubonye, umukobwa wanyu. So guys, ciao ciao, mwakoze kudukurikirana, ndabakunda cyane abatesi. Tesi ni my Beni, friend. Beni, ntabwo ndi guseka nabi. Ciao, bye, ibindi Beni, ntabwo tuzabivugana. dushobora, ntabwo Ah, ah. dushobora. Uretse Beni, ibi bintu wabitekerejeho? Waje ubizi kuri bubikore? Iyi nari nzi ko ndi bugukorere prank. Beni, nzagukorera ikintu kizagukoroga mu mutwe no mu matwi no mu maso hose, buretse. Hakuna shida, hakuna shida we. Ako cyazereka uzi koko ko wari ndi kwibaza, umuntu ambwiye ko azaba afite akazi, kandi akazi ke ndabizi neza ko atajya aboneka, ndibaza ewe. Gutabonetse Ako gute se? Soni. Ubundi inshuti yanjye gute? Nyine nda ewe, kandi bibaho, bino bintu bibaho, sibyo? Chéri wa Tesi, nubona ino prank mbabarire kuba nagukinishije, ariko sinavuze izina ryawe. Ciao ciao, ngasezera abatesi basi, tujye mu kiganiro kuri Top Mbasezera. TV Show. Abasuhuje. Umva kamerama, umva, azabasezera mu kindi kiganiro. Ubwo bye bye, tugiye mu kiganiro. Ikiganiro ngiye gukora ni abami. Nzasaba Tesi gushyiraho link. Ikiganiro ngiye Guys, gukora. Kubera iki mwebwe hatahise hajyaho umuntu ku ruhande ngo amamagare? No. Ariko Abatesi, kuki namwe muba mwangambaniye? Mwebwe iyo mumwumva hakahita hajya mbura inshuti n'imwe impamagara koko. Mbese Indabure. Ubu ngubu nagiye kubikora, mbibwira inshuti zawe. Inshuti ni Yesu. Inshuti ni Yesu, ni ukuri. Na cameraman kandi ambwira ngo uri nigga yanjye, ngo ndakwemera, nuko ubunigga bwawe nabubonye. Gusa Abatesi nyine muramvumbuye, najyaga mvuga ko ndi single. Reba nk'ukuntu ubu ngubu neza abantu. Ufite chéri? I'm love. Are you happy? Cyazo nkuye umutima. Urebye ibintu nari maze gutekereza muri uyu mwanya, nari ndi kurira. Uyu Ndavuze mwana ati arakunda. Ha, urakunda mwana, urakunda vraiment. Beni unkoza, ariko cameraman buretse Benita argenge ariko bavuga agenge. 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 Abatesi, umva mana we, mureke dukore ikiganiro. Tugiye gukora ikiganiro kuri Top TV Show, ni ikiganiro tugiye gukora, ntimuzacikwe. Abatesi mwese muzaze kuri Top TV Show turebe ikiganiro tugiye gukora, nubwo babanje kumbeshyera, bakabeshyera chéri wanjye, ariko nyine nta kundi, arankoza, ariko nanjye ndamwiteguye. Rero tugiye gukora ikiganiro kizaca kuri Top TV Show. Rero muzamusure, bamwita Benita yabibwiye, muranamuzi, uyu ntabwo akiri umushyitsi ku batesi, nawe ni umutesi. Rero muzagende kuri Top TV Show, mukore subscribe, mushyigikire, musharinge, maze ubundi dukomeze twigendere nk'abatesi. Mwakoze rero kumushyigikira, nubwo mumushyigikiye mu bintu byo kubeshya. Kandi na my boyfriend, ndamusuhuje, ndabizi neza ko atazaba ahari, gusa mwifurije sevarte nziza, ndamukunda. Kubigize se romantique cyane we, ibyo ngibyo bishyira inyuma ya kamera. Abatesi cyane, ndabakunda cyane, mukomeze mushyigikire. Guys, mwabibonye ko dutangiye kuzamuka, rero mukomeze mushyigikire, musharinge, ni ukuri ndabasabye. Abatesi, musharinge inoze amalinki yanjye, mujye muyasharinga, maze twigendere dutya. Ciao. Ciao. Love you.